Ainda ndirimba numva mu mutima uretse yo kuvuga ngo Yesu arakoze Ainda ndirimba numva mu mutima uretse yo kuvuga ngo Yesu arakoze Aha mutone nawe ufite bene iryo jwi cyangwa nihine mushaka amafaranga urugo rw'ubukene ikintu citwa ubukene mu rugo kiza gihamagara abadayimoni 500 mu rugo iyo urugo ruri mu bukene hari abadayimoni hari abadayimoni bazabirukanwa n'amafaranga gusa ibyo utagira ngo ko ndabivuga ntazi hari abadayimoni bazabaza gusa kubera amafaranga yabuze mu rugo kuko umuntu yafite amafaranga uwo musuzugura ntacyo biba bimubwiye ariko uzibesha usuzugura umukene umurebe kuko yo gutera amabuye akagukuramo amaso kubera iki ntatuje mu mutima bavunike wuburye aho hari bamagira bishya ngo mpaze gukora umurimo inzara kamazigira nk'izinyunda ngo uwo muntu ntakintu azokora ngo umukozi akazahamagara yicaye iriya mu gikoni webeje byageze ngo njahiye kunaho wabona ko hari abagore bamwe imyenda ihambiriye mu buryo bw'ibitekerezo yarahambiriye ategereje imbarutso gusa ngo umugabo azagire ngo he agende kubereke kubura kwihanga umugongo wonyine uzuhe ku rugo ukaruzamura bene iyo misozi ukarwambutsa bene iyo migezi ni umugongo witwa kwihangana gusa uzufata urugo ukarujisha ku mugongo witwa kwihangana ugahambira wagera mu migezi ukavuga ngo oya ndihangana wazamuka umusozi ukaruzamura ari musuhuke na mutona ibintu ngurumva ngo Aburahamu nta Aburahamu ko ndabwira musuhuke na batavukiye mu mujyi bose inkwi inkwi z'ibijige n'imigeti bazi ubuzima binjiye mu mujyi bazi uko bimeze babanza kureba umuhanda hepfo no haruguru mbere yo kwambuka bazi amapepu hanze ahangaha ntasinziriye ibintu byo kugenda abantu bagasinzira mwambaye utubutura muri kumazi muri yanitse nk'injanga ntacu biriya ni imikino y'abahaze fata umwanya musenge ubuzima ni ugusenga iyo metura y'umwambika ukoresheje amagambo akuri ku mutima Ainda ndirimba numva mu mutima uretse yo kuvuga ngo Yesu arakoze Ainda ndirimba numva mu mutima uretse yo kuvuga ngo Yesu arakoze Haleluya Aha mutone nawe ufite bene iryo jwi cyangwa uko wumva byose biremewe kwambitse urupeta hari ikimenyetso kigaragaza urukundo nagukunze ntabwo izadutandukanya si ibyo urupfu imana izabimfashemo yes muregere imbere hanyuma musinye kuri izo ndahiro araberekana ahandi musinya mu gitabo ndetse no kuri certificate
bihambaye mugiye gikwiriye birasora niyo mambo tudawema biririmba urama urama urimana urimana isoza masezerano iyuvuze birasohora kukutabesha oh urakomeye urahambaye urakomeye yes urahambaye urimana isoza masezerano iyuvuze birasohora kutabesha oh urakomeye urahambaye urakomeye urahambaye urakomeye urakomeye urahambaye urahambaye urakomeye urakomeye urahambaye urahambaye urimana isoza masezerano iyuvuze birasohora turasaba runezerwa Patrick ndetse na Muhoza Yohana ko batambuka muratambuka hano imbere mu dusinyire Ya kidumu mwazana agakeka abashumba bari hagati muri twe twongeye gushimangira ikaze babahaye kandi turanezerwe ku bwanyu bashumba mwatambuka hano imbere tugahesha abana bacu umugisha urakoze cyane twese twahaguruka microphone murayimpera umujeyi wacu mama apotre tuguhaye ikaze barikiwe sana dusabira abana bacu umugisha yes Hallelujah. Imbere ya maso yawe katika jina la Yesu. Nizina rya Yesu Kristo tubamagara muri aka kanya. Hallelujah. Ushima ibitangaza bikomeye byose.
ukoze muri aka kanya wemeye kubana n'aba bana muri uru rugendo kardese visite berde nonga la safari urangizanyije nabo bima la sarfaninga tebozi vaninga yando uzamburi kiganza cy'izina rya Yesu Kristo uzamburi kiganza cy'umugisha haleluya ubahereza umugisha wa mugisha uva ku mana ijambo ryawe riravuga ngo byose tubihabwa n'ababyeyi ariko umugore mwiza atangwa n'Imana umugabo nk'uyu n'ubuntu bw'Imana rero turagusaba ngo wewe watangije urugendo ukabugeze kuri uyu munsi uzamuri ikiganza cy'amahoro mu izina rya Yesu katika jina la Yesu ubahereza umugisha utagabanyijema ubemerere kuba mu buntu bwawe ubemerere kugendana nawe bace munsi y'ikirenge cy'Uwiteka Imana ishobora byose itanga byose ihereza ntihagire uwaka umugisha ntihagire uwugarura icyo nicyo dusabira imana katika jina la Yesu utangizanye nabo katika jina la Yesu katika jina la Yesu uzabarinda uzabaragire ari wowe mana uzabarinda kugira ngo ibyishimo byawo bitazashira uzabarinda mahane y'ikimibanire bazabane muri wowe bahuje umutima izina rya Yesu Kristo atari urukundo nk'urwari bw'Imana isumba byose urukundo rushingiye ku ijambo ry'Imana ariko ruzabubakira kuva none no kuzageza iteka ryose turakwizera kuko ibyo tubasabira ari byo bizaba abantu ubuzima bwabo bwose icubahiro kikugarukire mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye Amen. Yes. Ushobora gufatana ifoto y'urwibutso. Cameraman yaba panga neza. Ganza chawe o asa jare me joya kose joya kose murakoze cyane murakoze cyane asante sana Murahuza ibiganza biriho impeta mubizamure muhuza ibiganza byanyu biriho impeta mubizamure yes yes yewe se bagabo Christophe mubasha mpabwa n'Imana ndetse n'itorero umuryango Calvary Wide Fellowship Ministries ndemeza kwa babombi babaye umugabo n'umugore kandi cy'Imana ihuje uyu munsi ntiyazagira ugerageza kugitandukanya n'uzabigerageza wese Imana ntizamwemerera mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze. Amasezerano Umwami Yesu yamaye yose yayakomereje imbaraga z'umusaraba yose yose yayakomereje imbaraga z'umusaraba yose we yose Imbaraga z'umusaraba yose yose yayakomereje
Yes, sir.
Murakoze ntimugiye kure ariko aho twahoze dusengera murakoze cyane kundana urugo ruzababera rwiza iyo ni intware zabafasha gutsinda twaro ya kabiri no kwizerana uriya gushakana n'umukozi w'Imana ni byiza cyane ariko kandi ntibiba byoroshye Mutoni
uyu muntu ushatse numuvuga butuma numukozi w'Imana ahora mu ngendo zivuga butuma aho muzotura hose azaba ari mu ivuga butuma kandi kimwe mu by'Imana izo gukundirika kubahira nuko umuhamagaro we uzarushaho kuba munini ukaba mwiza kuko muri ku bimwe kandi mu by'Imana yo kubaza ni ugutsikamira umuhamagaro wa musohoke ugomba kumwizera yagiye muri Kenya hari umuntu wabonye bazamukanye sinamenye uko jere herererere mugomba kwizerana kintu abakobwa b'iki gihe basajijwe naco ndi mukuyoberwa ni ibiki mukeneye kwizera ugomba kwizera umukozi w'Imana kandi ukamwizera ari umuntu ukumfite icyizere ari umuntu ushatse marayika ntushatse igiti akumbwira icyizere utuze ibintu byo kugenda ngo murahakinga amanimero abagore basigaye bahakinga abagabo babo ngo bakaje mu matelefone n'abagabo nabo bakaje mu matelefone nibikisha uzuje muri ayo majaganya sindafata telefone sindareba muri telefone y'umugore nimba yarayirebye nawe biramureba Imana izabimubaza sinda fata telefone y'umugore gutya ngiye kuri amesa kibirabaho sinda nayikoresha wetse kakujya kukwiterura nkayishyira ku kameza kiwe cyangwa icyo iki sha iki uri bitere iki ci iki kabagaho bikigare ugomba kwizerana nta buzima bwo kura control check urugo rwabaye checkpoint ni muri ribu ni kugucekinga ngo zamura amaboko manura kura mu ikoti gira gutya ikungute mu rugo niki cyabaye ugomba kwizerana urugo iyo abantu batizeranye uha ukingurira satani n'ukwihuta gusenga ndabibabwira musuke ndakubwira ibi gusenga hari intambara zimwe uzureba uri kwamoniraje ukaboniraje kavuga ngo isi nzo bivugana n'umugore n'umugore akavuga ati isi nzo bivugana n'umugabo ndayisengera gusa igumeho nzayisengera ntavuze ishire izamarwa n'amasengesho nzasazane nayo tuzosazana senga gusa ntacyo nzo yivuga hari ibintu bimwe bitaza bivugwa musuhu birya by'abagabo usigaye uvuga mwaba muri mu bagabo mukicara ngo hano hari umupfakazi ugomba gufashwa ndabanza mvugane n'umugore nibyo umutungo w'urugo nyine biba bisaba ko abantu bavugana ariko se ese niki cyabaye seme niki cyabaye uzosanga n'umuntu yaguye mu mwobo ubanza uje kubaza umugore nimba umukuramo nimba utamukuramo kuko hari igihe bisaba gutanga amafaranga bimeze nko gukura umuntu mu mwobo umuntu yakoze akisida birasaba ngo umufatire moto agende nutayifata arapfa uzuzu wazo hamagara umugore telefone z'abagore ko ziba ziri hirya ya gaze ari mu cumba ariko shamusu umuntu w'umugabo nibiki byabaye si byiza gutanga umutungo w'urugo mutabivuganye ariko hari igihe bigera hari ahantu bimera ko gukura umuntu mu muriro uhawe ndatandukiriye sinzi impamvu naringezaho nari kuvuga hejuru yo gusenga ni ugusenga
ugasengera urugo ukarusengera nijoro ugasenga ku manywa ugasenga uri wenyine ugasenga muri kumwe mugasenga mugasenga amapepo hanza hangaha ntasinziriye ibintu byo kugenda abantu bagasinzira mwambaye tubutura muri kumazi muri yanitse nk'injanga ntacu biriya ni imikino y'abahaze fata umwanya musenge ubuzima ni ugusenga nje kubabwira Aburahamu Aburahamu ari hano hano hari abantu bari musuhuke na mutoni ibintu ngurumva ngo Aburahamu nta Aburahamu ko ndabwira musuhuke nawe batavukiye mu mujyi bose inkwi inkwi z'ibijige n'imigeti bazi ubuzima binjiye mu mujyi bazi uko bimeze babanza kureba umuhanda hepfo no haruguru mbere yo kwambuka bazi amasengesho ikindi gukora mugashaka amafaranga abagore mu kwamubaneneka amaguru gutya mu ntebe akamaneneka amaguru gutya mu ntebe ngo azandikira WhatsApp abantu bari muri Amerika gusa ngo bohereze ayo bakuye bavunike wuburyo abagore bamugira ngo ntazokora umurimo inzara kamazigira nk'izinyunda ngo uwo muntu akintu azokora ngo umukozi akazahamagara yicaye iriya mu gikoni webeje byageze ngo njahiye ngo ntakoropa ngo bituma inzara ngo zigira ngo zikurubuka itujyara akazi mwihine mushaka amafaranga urugo rw'ubukene ikintu cyitwa ubukene mu rugo kiza gihamagara abadayimoni 500 mu rugo iyo urugo ruri mu bukene hari abadayimoni bazabirukanwa n'amafaranga gusa ibyo utagira ngo ko ndabivuga ntazi hari abadayimoni bazabaza gusa kubera amafaranga yabuze mu rugo kuko umuntu yafite amafaranga uwo musuzugura ntacyo biba bimubwiye ariko uzibesha usuzugura umukene umurebe nk'uko yo gutera amabuye akagukuramo amaso kubera iki ntatuje mu mutima umutima w'umuntu habe n'ubwo uri mu masengesho bene alegisi 30 utaryo utanywa wiriya waba uvuga kuri ndimi bazaguhamagara nk'umwana mu bamwirukanye ku ishuri ubwenge bugahindukira mushaka amafaranga ntimukibe ntimukarenganye ariko mushaka ubushobozi muzushaka amafaranga muracari bato mushaka amafaranga apana biga ngo ngurumva ngo tugiye mu masengesho ngo y'iminsi hari uwo nasanze kuri Prayer Mountain ngo azosenga imyaka itatu yewe imyaka itatu kuri Prayer Mountain kandi ngo karasengera akazi kaza abazungu bazuza bamwe baza kuri Prayer Mountain baze kuguha akazi uzu depoza ngo nta telefone urayifitato ya nayibitse ni igipepu naco ni kidayimoni irabitse yeme hehehe mukore mushaka amafaranga kwihanga kwihangana ubuzima bw'urugo bugira takataka iyo utihangana ukuze ubona abantu benshi baba mu ngo babi wabo mu ngo mu bitekerezo pleto uku naho uhabona ko hari abagore bamwe imyenda ihambiriye mu buryo bw'ibitekerezo yarahambiriye ategereje imbarutso gusa ngo umugabo azagire ngo he agende kubera iki kubura kwihangana
birashoboka ko yenda muba mutegereje no kuja hanze ni byiza mutone iriya hanze ni hanze nyine muzamuvuga hanze ariko mwibuke nyine ni hanze Nihans Kuyanga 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 Urugo rugira imigezi iza yuzura zarwerera zikuzura zarwiko zikuzura inzuzi zikuzura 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 imihindagane kaba imvura ikaba urugo rugira imisozi abantu baza baterera imisozi imisozi umugongo wonyine uzuheka urugo ukaruzamura bene iyo misozi ukarwambutsa bene iyo migezi mu mugongo witwa kwihangana gusa uzufata urugo ukarujisha ku mugongo witwa kwihangana ugahambira wagera mu migezi ukavuga ngo oya ndihangana wazamuka umusozi ukaruzamukana ariko iyo ukuyemo kwihangana muzamwubaka igisa n'urugo kitari urugo kikagira izina karyari ndirya nyarubira hasigaye indagarako nibishuru Inisiatere urugo ni Imana kandi ukivuga iki gitabo ko kivuga kiravuga ngo umugabo akunde umugore we ariko n'umugore agandukira umugabo we muri byose uruwera Mami Kandi jambo ryawe mami Nukuri Amasezerano yawe Ni ayi